Guhaye ikaze muri office yanjye nitwa Colonel Ronald Rwivanga nabandi umuvugizi w'ingabo za RDF bakwita nde Azina yanjye nitwa Kobusinge Doreni niga mu wa gatandatu kigo cy'intwari akazi kacu ni akazi keza cyane isi yose izabikureba uvugira ingabo ikindi nuko ugomba kubuza ibintu byose byo giye kuvuga kubanza ukitegura mbere yuko uvuga kuko ikintu cyose uvuze kigira ingaruka iyo kivuze nabi kigira ingaruka ku bantu iyo uvuze ibintu bitari byo abantu bose baba kureba ubwo birasaba ko uzakunda gusoma cyane no kumenya amakuru hirya no hino kubera iki wakunze igisirikare n'ubuvugizi ni iki cyatumye ubikunda nasomye igitabo rubyiruko dufitanye igihango mbona ukuntu jenoside yatangiye gusa nza kubona ukuntu FPR Inkotanyi na nyakubahwa perezida Paul Kagame batabaye bituma nkunda igihugu ndavuga ati nanjye ngomba kuba umuvugizi nkajya mvugira ingabo muri rusange ndetse nkakorera n'igihugu cyanjye ejo ni mwe ejo ni njye amaso n'umutima abafitiye ubutumwa buhanitse nimukamusuzugure ngo mumushabure